ibitekerezo byanjye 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 bidakora ku ibyawe nkuko nawe uje kwicara hano nicaye wavuga ibyawe so rero reka tubwire umuntu Mwenye nukia shule kuli ogezi ya kisho, nisele kwa umori, mwenye neza, imani wa nisi, nangi na nginze, kuote mwenye neza, imani koro heleze. Uyumonsi, induru zishora kuvuga, ariko ejo imani zikavuga. Nao mwenye neza, ushimi imani na byose imani ibikora. So, nagarutse, nk'ibisanzwe. Imaze iminsi mutabaranje nyine nzana n'abantu kubera ko nari naratembereye kandi mu rugo wese mushimira nukuri bamfashe neza barantembereje bamwe abandi ntabwo nabibwira so ku muntu wese nukuri bamfashije Imana imuhe umugisha kubona suri yatangiye kwira Imana imuhe umugisha uwaretse ibintu byo kubera njyewe Imana imuha umugisha ni ukuri mwese ndabashimiye Imana ibahe umugisha abantu hari ingeso tubwira yo gushimira umuntu utekerewe nyine ukuntu umuntu yapfuye ukajya kuvuga amagambo nka miliyari ariko ayo magambo uvuze ntabwo aba yumva ni byiza rero kubwira umuntu ugihumeka kubera ko iyo umubwiye agihumeka aravuga oho kumbe hari uwibuka ibyo namukorera akibuka gushima agakora ibindi ariko kuba twajya hariya tukavuga umuntu atakiriho ntabwo mbona ari byiza so rero ku muntu wese wamfashije ku muntu wanembereje ni ukuri Imana imuhe umugisha Imana imuhe umugisha Imana yongere imuhe umugisha so rero ntabwo nabavuga mu mazina ntabwo nabavuga mu mazina kubera ko ni benshi cyane benshi Imana ibahe umugisha mwe mwese mwagize icyo mukora kuri njyewe cyangwa ku wanjye Imana ibahe umugisha uyu munsi rero nzanye agatopike gato tugiye kuganiraho ariko nk'uko nyine twabyemeje ni ukuganira ntuve hano nta kintu wize cyangwa se wungutse mu byo twavuze narabwiye ngo ushobora kuvuga amagambo menshi ariko wakura muri imwe ryawe wumve ya menshi ari wakoramo rimwe byawe so ikindi nshimiye abantu bakoze subscribe muri benshi mwarakoze ni ukuri n'abandi ntibaze tuvuga ibyiza ntabwo tuvuga ibishego ntabwo dusebanya nyine tuvuga ibyiza so no ku bantu bandika comment ni ukuri ndazibona ariko hari umuntu wavuze ngo nasibye comment ntabwo nayisibye pe urebe neza irimo ntabwo nayisibye uyu munsi rero hari akantu nyine narishaka ko tuganiraho tugiye kuganira ku kintu bita tipe ntibaza mwese murayize mu kinyarwanda ntabyo tugize gushimira umuntu ko yaguhaye serivisi nziza cyangwa se yagufashe neza niko nabyita kuba washimira umuntu bitewe n'ukuntu yagufashe murabyumva so tipu ku ruhande rumwe ndayemera ubu ni ntabwo nyemera wakwibaza kubera kutayemera so kuri ubu uyihabwa ni sawa cyane kandi kuko ni byiza kuba umuntu yaguha savisi ukamushimira ni ibintu byiza ariko ikintu nabonye ku bantu umuntu ashobora kuba ari umuhanda nyine ukamubwira ngo wampaye amafaranga wo kurya saa sita nta kintu afite pe nta kintu sinzi ko aba nta kintu afite ariko umuntu ajya gusaba ari nta kintu afite noneho ukakimwima kandi wenda we hariho n'umuntu upfa yagusabye icyari burya saa sita ukakimwima deni noneho wagenda mu kabari cyangwa se muri resitora cyangwa se muri hoteli umuntu yagufata neza yakwakira ari guseka wawe ya mafaranga ndayaguze kandi uriya muntu uyahaye mu by'ukuri kwezi ni kurangira azahembwa kubera ko iyo serivisi yaguhaye n'ubundi ni akazi ke nicyo nyine ari aho kugira ngo akwakire neza niyo mpamvu ari aho utanaje ahubwo sinzi icyo bari gukora aho ngaho
ariko iyi myonde wayashakaga ahubwo yahaye umuntu usanze mu kabari kubera ko yakwakiriye neza cyangwa se yagufashe neza. Ku bwanjye mba numva ayo mafaranga uyahaye umuntu utayakwiriye, ahubwo wayemye yakwiriye uyahaye utayakwiriye. So rero ku bwanjye numvaga mbere yo guha nyine uwo muntu rusange mu kazi ke ashinzwe, nimba uciye ku muntu akakubwira ngo ushaka igiceri cy'ijana cyangwa amadolari icumi yamuhe nimba uyafite, yamuhe nimba uyafite, ntuyamwime ujye kuyaha umuntu utayakeneye. Ushobora kuyamwima agapfa ariko ukayaha wa wundi uri bujye kuyongera kuyandi. So urumva rero ntabwo waba ukoze ikintu cyiza umuntu apfuye kubufasha yagusabaga kandi uba ufite waba umwemye. So rero nge niho mbona tipu nyemera mu buryo bubiri butandukanye, kuba ari nziza cyangwa kuba yarakenewe cyangwa utanakenewe cyane. Kubera ko uwo muntu ugiye kuyaha nutayimuha n'ubundi arabaho, nunayimuha n'ubundi arabaho, ariko wa muntu ugusabye ibyo kurya ukabimwima. Sinzi niba ku bantu badukurikira nta muntu ukuricwa n'inzara. Niba utaricwa n'inzara ushobora kuticwa n'inzara kubera ko wabuze ibyo kurya, ukicwa n'inzara kubera ko nyine wiriwe ukora ugiriwe ahantu ukabona umwanya wo kujya kubirya, umva inzara iragukubita ukenda gupfa. Rero kuri uwo muntu wishwe n'inzara cyangwa se wishwe nayo yabuze ibyo kurya, ntabwo ushobora gutambuka ku muntu umeze gutyo, we aba azi agaciro k'inzara. Ariko wa muntu utazi agaciro k'inzara niwe ubikora, kubera ko fomi iyo umwana ambwiye ngo inzara iramwishe ntabwo ntekereza kabiri, ntabwo mbitekerezaho kabiri mpfa kuba mfite icyo kumuha. Ariko iyo ntagifite nyine mba ntagifite, ariko iyo ngifite ntabwo mbitekereza kabiri. So ku bwanjye numva rero nimba umuntu akubwiye ngo nta nawe bivuga babesha, ariko nyine ashobora kuba abesha cyangwa avugisha ukuri kubera ko ntabwo uri kumera mu mutima. Rero ku bwanjye numva nimba ugiye muri mu kabari ugaca ku muntu akakubwira ngo nkeneye amafaranga yo kurya, numva wabanza wayamuha noneho ukajya gutanga tipu ariko wagabwiye n'umuntu wo kumuha, niho numva byaba byiza. No kujya gutanga tipu si umuntu ari gupfa n'inzara ngiye gutanga tipu aho ngo nemeranye nabo bantu. So sinzi wowe uko ubyumva, rero ubwo nawe muri komenti watubwiye uko ubyumva, harega waba ubyumva nkanjye cyangwa se utabyumva nkanjye ni uburenganzira bwawe. Nkunda kuvanga ibintu ibitekerezo byanjye bidakoraho ibyawe, nkuko nawe uje kwicara hano nicaye wavuga ibyawe. So rero reka tubwire umuntu nyine umuntu wumve ko ari nkawe nagukenera akubone, nagusaba ikintu akibone, naho kuvuga ngo ntibinde ntabwo uzi ejo aho ubuzima ugeze. Ushobora kumwima cyake nagusabye nawe ejo mukazahora kumusaba, wareba gute, wabifata ute? So ni byiza rero ko twitanaho, tunyitaho nkwiteho, kubera ko ejo ntawamenya ushobora kuba ari aho ndi nanjye ndahure. So rero nako kantu nagira ngo tuganireho. Sinzi wowe uko ubyumva, njye nuko nabyumvaga, ariko nawe ibitekerezo byawe uko ubyumva ugomba kubyandika muri komenti turabibona. So mwakoze kubana nanjye, dusubire.